Right, karibu rero kuri RTY platform, aha ni ahantu duhurira kugira tuganire ijambo ry'Imana, twumve icyo umwuka atubwira ndetse twumve ubuzima Imana ishaka ko tubaho, tunasobanukirwe umutima w'Imana ikidutekerezaho kugira ngo tubashe gukurira mu buntu bwayo. Uyu munsi rero mfite umutumirwa mutangiye kumenyera, it's my brother Elize. Elize, karibu cyane kuri RTY. Murakoze cyane Norbert, naye nishimiye kubana nawe no munsi. Nishimiye ko tugiye kongera kuganira nanone ku bintu byiza by'ubuzima bwacu tubamo buri munsi, uko twizera, uko tuba buri munsi, icyo tugomba gukora, ibyo tugomba kunezererwa, nyine tukabaho tunezerewe, ubuzima bushyashya cyangwa se bwa buri munsi muri Kristo Yesu. Murakoze cyane. Karibu rero, nkuko mubibona, of course, kubera ibi turimo bya COVID, turakoresha Zoom cyangwa se technology, kuko nayo irahari kugira ngo tuyikoreshe, tuyenjoyinge by the way. Yeah, so topic y'uyu munsi rero turi buganireho ni Yesu nk'ibanze ry'ubuzima. Yesu nk'ibanze ry'ubuzima. Hari igice nkunda cyane, Petero wa mbere igice cya 2 ku murongo wa 4 arababwira ngo niwe buye rizima ryanzwe n'abubatsi, ariko ku Mana niryo ryatwawe. Iryo buye rero dushaka kugira ngo tuvugeho, turebe uko tuba ku buzima bwacu kuri ryo, ndetse turebe uburyo donc ariyo fondation ari bwo buzima. Karibu rero Elize, reka nguhe micro ugire icyo tubwira kuri iyo topic, ndabizi ubu ni ubuzima bwawe. Urakoze cyane urakoze cyane ku introduce neza. Iyo mu buzima tuvuze ibuye tuvuze ikintu gikomeye, ni ikimenyetso cyerekana ikintu gikomeza. Bibiri bivuze ko ari ukomeza imfuruka mu bwubatsi, babikoresha mu buryo nyine wo kugira ngo bikomeze zishobore kutagwa bwiri mu ko byoboneye. Iyo ushaka gusobanura ngo umuntu arakomeye, uvuze ngakomeye nk'ibuye, ubwami bukomeye nk'ibuye rimeze gutya na gutya na gutya, niko na Bibiri bivuga. Iyo bagereranyije Yesu ko ari ibuye rikomeye, kandi akaba tugomba kwishingikiriza muri yandi magambo kugira ngo turusheho kugira ubuzima burambye mu Mana. Iyo twibaza kwishingikiriza ku Mana icyo bivuze cyangwa se ubuzima bwa buri munsi, nifuza ko twaza kubigana nanjye tutagiye kure kubyerekeranye nicyo Bibiri bivugaho, kuvuga ngo uraza kumfasha n'ubundi wenda uze gusoma amagambo atandukanye turi burebe muri Bibiliya, ubundi tunabiganireho. Nk'ibisanzwe nongera mbasobanurire yuko twifuza yuko iteka twajya tuganira n'abantu, ntibumve ko ari theology turi gushaka kubabwira, ntibumve yuko ari ukubashyiraho amahame runaka, ahubwo twumve yuko twifuza gusangira ndetse no gukurira hamwe, no gukurana kandi. Kuko ibi bintu bihora ari bishyashya, bihora ari ubuzima bushyashya. Ijambo ni rimwe, Yesu nawe ntigeze ahinduka, n'Imana ntigeze ihinduka, n'imwe iteka ryose. Kandi uko dusoma ijambo buri munsi rushaho kuba ubuzima, rikaguha iyindi yerekwa rishyashya ugomba kubamo. Ni ibyanditswe bimaze igihe, ariko bihindura ubuzima bw'abantu buri munsi bitewe n'uko umuntu yifuje koko cyangwa se yagize ihishurirwa kuri byo. Nifuza ko tuza gutangira kugira ngo twinjire neza muri topic cyangwa se muri sujet tugiye kuganiraho, duhereye ku nkuru iri muri mu itangiriro igice cya 40 umurongo wa 9 kugeza kwa 19. Ni inkuru ya Yosefu, abantu benshi dufite ukuntu tuyizi, ariko reka twongere dusoma aho hantu kugira ngo tubyumve neza mbere ko dukomeza. Niba wahageze badusomera. Reka masome itangiriro 40 duhere ku murongo wa 19. aravuga ngo iminsi 3 itarashira, maybe reka mbere ku murongo wa 18 kugira ngo natangirira. Nibaza ku igice cya 40 n'umurongo wa 9 kugeza kwa 19 kugira ngo bite byoroha neza. Era kuri 9. Umuhereza wa vino mukuru arotorera Yosefu inzozi ze. Narose ngo umuzabibu wari imbere yanjye, kandi wari ufite amashami 3, usa n'upfunditse burarabya, amasere yawo arahisha. Igikombe cya Farawo nari ngifite mu ntoki, izo nzabibu zikamurira muri cyo gihereza Farawo. Yosefu aramubwira ati, uku niko zisobanurwa. Ya mashami 3 ni iminsi 3,
iminsi 3 itarashira farawo azakuzamura azashyire umutwe wawe hejuru agusubize mu butware bwawe ubone guhereza farawo igikombe nk'uko wahoze ukora kera uri umuhereza wa vino maze uzanyibuke ubwo uzabona ibyiza uzangirire neza ndakwinginze uzamvugire kuri farawo unkuze muri iyi nzu koko banyibye mu gihugu cy'abaheburayo nino naho banshyize muri iyi nzu y'imbohe nta cyaha nkoze wa muvuzi w'imitsima mukuru yumvise yuko amusobanuriye ibyiza abwira Yozefu ati nanjye narose nikoreye ibyibo 3 by'imitsima yera ari ikibo cyo hejuru y'ibindi cyarimo imitsima yokeje y'uburyo bwose shyira farawo ibisiga biyindira ku mutwe iri mu kibo Yozefu aramubwira ati uku niko zisobanurwa ibyo byibo 3 ni iminsi 3 iminsi 3 itarashira farawo azashyira hejuru umutwe wawe awugukuyeho akumanike ku giti ibisiga bizakuriraho inyama zawe. Urakoze cyane ni inkuru isa nk'ari ndende nubwo irangiye ibabaje yuko ari umuntu bamanitse umutwe umuhereza umwe w'ibwami ariko ni inkuru ndende itangira ivuga ku nkuru z'ubuzima bwa Yozefu ariwo Imana yashyizeho yari yarahaye yaratoranyije ndetse yasaga nk'aciriritse mu magambo yasaga ari nk'umuntu usuzuguritse mu muryango we kuko yavutse nanone ari muto yari bucuri wabo yari umwana uvutse mu isabukuru ya papa we bese kera mu mateka ya Isiraheli umuntu wa bucura yasaga nkaho nta gaciro afite rero waho ngaho nyine na babibaraga mu rwego rw'imbaraga mushobora kujya ku rugamba n'ibindi nk'ibyo none umwana kuri rero akundana na papa we mu busaza wumva ko byabaga ari ibindi rero yahoraga arota inzozi muri make najya mu bivuga muri makeya abavandimwe nkuko twagiye tubimenya cyangwa se tubigishwa uburyo butandukanye bamugirira ishyari biza kugera naho bifuza kumwica ariko Imana iramukiza biba ngombwa yuko iciye mu mukuru wabwatirika tumugurishe n'ubundi birangire ntazakira reka tumureke aragenda amaze kugenda ubwo ni inkuru muri rusange agera muri Egiputa amaze kugera muri Egiputa inkuru ibaho akomeza kwirinda akomeza kuba mu buzima bwe nkuko yari yaratojwe abwisezerano yararimo kandi niko yari yarigishwa agomba kuriramo après nyuma yaho baramufunga ni inkuru ndetse ushobora kuzareba mu kumufunga rero n'Imana yakomeje kumukoresha ko nabugize imutererana iyi nkuru dusomye rero igice cya 40 yerekana uburyo hari abakosereje abahereza b'ibwami bakuru mu yandi magambo bari abayobozi nkuko twavuga muri no minsi wenda aba premier ministre cyangwa se abandi bantu bashinzwe ibintu bitandukanye muri hierarchie cyangwa se muri structure y'ubwami ukuntu bwabaga bwubatse umushinzwe kumenya gutanga ibiribwa byo kurya imitsima undi yashinzwe gutanga icyo kunywa ariko aba bantu bose ubwo bari bahari bose ngo barakaje umwami bamaze kurakaza umwami arabafunga ariko abafungira ahantu hamwe na Yozefu yarari Yozefu bamuhaye kugira ngo bajye bakora ruva ko yari umuntu uciriritse kandi bari abantu bakomeye bamuhaye kugira ngo bakufungane hamwe ajya bafasha kugira ngo niko bivuga igice cyane ukomeje ku mirongo ya mbere bavuga ko ngo ajya bahereza ajya bafasha bese ni nk'umukozi wabo yani magambo ni umukozi ubafasha kugira ngo bashobore kuba bakomeza kubaho nubwo bari imfungo ariko bari abantu b'abanyakubaho toujours niko bimeze ariko kandi amplisiyo n'umunyamahanga muri ubwo buzima rero inkuru kuntu tubwira ngo abahereza baroteye umunsi umwe ijoro rimwe barota inzozi zitandukanye kandi zisobanura ukubiri gutandukanye ariko kuba batari bafite umuntu bibasobanurira bagira umwijima bagira agahinda kenshi ngo biba ngombwa yuko bose uko yarasanzwe abasanga Yozefu abagemuriye cyangwa se abashyiriye ibyo bagomba kurya uburyo bagomba service yarimo arakora nk'ibisanzwe asanga bababaye barijimye barababaye cyane baramubaza arababaza ati ko mwarakaye cyane byagenze gute niki kibazo cyavutse kameme yarimo arita ku bosi be mu kinyabupfura cyinshi baramubwira ati nta kintu byakomarira rwose ugereje gukurura image baba bafite agahinda batazi cyari cyo batazi ukuntu ibintu bimeze uko byari biteye confusion arababwira ati ariko gusobanura nuko Imana nimuvuge ndabinginze mu mbwira niho bamubwiye rero umwe amubwira ibyerekeranye nuko yari afite igikombe cyo guhereza wino umwami
ariko kirimo ubusa. Kuba kirimo ubusa bivuze iki? Ni ikintu gikomeye cyane. Hari mbese ugereranyije kwishyura muri ino mwanya w'uwo muntu, uwo ni umuhereza wari ugiye gutanga cyangwa se wagemuriraga umwami cyangwa se waherezaga umwami wino ariyo divaye, akaba afite ikintu kirimo ubusa kandi igihe cyo gutanga kigeze. Ni igihe cyo kugira ngo baserve kigeze. Umwanya wo kugira ngo agere ku mwami amushyire ibyo yateguye n'ibyo ashinzwe kumukorera ageze nta kintu afite. Yari afite ubwoba n'agahinda kenshi kuko yari azi ko nyine n'urupfu nicyo bivuze. Nimba adashoboye gukora akazi ke hariya n'urupfu. Rero yari afite ubwoba, yiteguye yuko ari bupfe kuko nta kindi kintu yariringiye, yari ategereje gupfa. Nta byiringiro bindi yari afite mu buzima bwe usibye igikombe kirimo ubusa. Ijambo ry'Imana ritubwiye ngo ahangaha noneho uyu muhereza ngo yabonye umuzabibu ngo ufite amashami 3 nayo akuriraho imbuto, denje arazifata ngo azikamurira muri cya gikombe, abonamo divayi cyangwa se wine ribuze guha umwami. Yiringiye cyangwa se ukwiringira ko kubaho kwe cyangwa se ubuzima kugira ngo bwongere bushobore kuba yakira yabukiza uwo munsi byadependaga kuri wa muzabibu. Uyoboka yari afite igikombe kirimo ubusa, muri we afite ibyiringiro by'uko nta kindi gikurikira usibye gupfa. Nta kundi kwikiza yari ategereje. Ubwenge bwe bwose, ubushobozi bwe bwose bwamuherezaga igikombe, mbese bwarangiriye ku gikombe kirimo ubusa. Iki ni ikintu turibuze kwibaza, tukirebe neza tugitekereze. Igikombe kirimo ubusa yagomba kugishyira umwami nyine agapfa. Icyo cyari gikurikiye. Ariko noneho grace cyangwa se kubwa muzabibu wari ubonetse aho ngaho ku ruhande, Imana yamwishuriye yamuhaye, yashoboye kuba yabona uburyo noneho ashobora kubona umudiva ashobora gusavinga Imana cyangwa se gusavinga umwami kugeza ku mwami. Inzozi zivuze zasobanuwe gutyo, zasobanuye yuko mu minsi itarenze 3 umwami ari buze kumuhamagara, namara kumuhamagara amusubize ku kazi ke, akomeze gusavinga nk'ibisanzwe. Ushobora kwibaza ngo wa muntu w'umunebwe, wa muntu udafite utari bien préparé quand même, nta kintu yari moins curieux, niko bavuga, umuntu udafite ikintu ashobora kuba gute ashobora nta kintu afite mu ntoki azanye uyu muntu bite ese kubera ikintu no ari ushoboye kuba yakira. No uwundi rero nanone umuhereza yumvishe yuko bamusobanuriye neza, bivuze neza yumvishe ko kanaka bamusobanuriye neza, rero atwa nge none narifite n'intuza n'inkangara 3 ziri mu mitsima, ko biri kose ngo ndahita mba umwami ahubwo. We yumvaga afite ibintu bikomeye cyane agomba kuzana. Rero ngo Bibiri tubwira yuko ngo yamusobanuriye amubwira yuko iminsi itarenze 3 ubuzima buri buze guhinduka, nawe nyine barafata igihanga cye bakimanike ku isabukuru y'umwami nyine mu minsi 3 igiye kuba, uko yararema aributswa ni isabukuru ye. Kandi ngo bitarenze iminsi 3 byarabaye ibyo byose. Ikintu gikomeye kugira ngo tuze kubyumvana neza, Yosefu nawe amaze kubona ibyo bintu biba yarasavuga ati nyakubahwa ndakwinginze uzampuza aha hantu kuko yarazi neza karengana, yarazi neza yuko n'ubundi nta n'ikintu cyane namukuraho. Yari amaze kubona none ubundi buryo none Imana imukoresha, aravuga ati uriye nizo nzira Imana ikoresha zo kugira ngo nshobore kubona hava, reka mwinginga azanyibuke. Kandi afite ubushobozi yuko yamukuzamo nawe ubwe nk'umuhereza, ko yari igisonga, yari umuhereza bwa mbere umuntu ukomeye, ashobora kuvuga ati ndashaka umuntu noneho tumufunguza azajya nkora cyangwa se amfashe kugira ngo dutegure wino cyangwa se diva tuzajye duha umwami. Ariko bitubwira ngo yese abyibagirwa, agisoka byari bagiranye. Ikindi kintu nifuza kugira ngo turebe aha hantu, ndagira ngo tubihuze ukuntu iyo turi kuvuga isezerano ryacye cyangwa se kuvuga ijambo ry'Imana nk'uko byari bimeze kuri ngewe, mbona ko isezerano rya kera ni ubuhanuzi bwari kwigiza byari kuzaza. Nk'uko Yesu yagiye abivuga avuga ati ndijwi ndimo ndahanura ibintu bizabaho. Na Yesu ubwo yarabyivugira aravuga ati ngo n'uwo basokuruza banyu bifuje kubaho mu minsi yanjye. Donc bahoraga bahanura ibyiza bizabaho mu isezerano rishyashya. Nidusoma ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya 15 umurongo wa 2 wa mbere no wa 2, umurongo wa mbere haravuga ngo ikintu ngira ngo tucyumve neza, ni nge muzabibu w'ukuri. Ese uyu muzabibu Yesu ari kuvuga n'uwe arimo arashaka kugira ngo ahuze
rya sezerano yavugaga kera bavugaga yuko cyangwa se uyu muhereza mu isezerano rya kera tumaze gusoma mu itangiriro ni itangiriro ry'ibintu byose twamaze kubona igice cya 40 wari ufite kwiringira cyangwa se wari ufite dependance yose ku muzabibu yari arimo aravuga Yesu. Yiringiraga Yesu, ntabwo yiringiraga ibindi bintu afite. Mu by'ukuri afite igikombe kirimo ubusa, nta kintu na kimwe gihari. Ibyiringiro bye byose biri kuri umuzabibu. Yesu we yaragarutse kandi mu gice cya 15 ni byiza kugira ngo tubwire n'abantu bagisome cyose. Umugisha unana hari nuko ni igice cya 15 umurongo wa mbere aho ngaho uvuga ngo ninjye muzabibu ukuri. Yesu no wabyivugiye. Ese kuki Yesu yavuze ngo ni muzabibu ukuri? Bigira ngo twibutse yuko noneho wa muntu wamuhereza w'ubwami nanone yararema aradepanda kuri Yesu Kristo. Yarimo arareba cyane cyane ku byerekeranye n'ubuzima agomba kubamo, ndetse ubuzima bukwiriye kubaho ku muntu ari we wese ko bugomba kwiringira Yesu. Umurongo wa 2 nanone igice cya 15 akomeza avuga yuko ari so wengera. Hallelujah. Yesu na data Imana niyo ishobora go providinga wino nziza dukwiriye, ariko ku muntu wese wiringiye umuzabibu ukora. Hallelujah. Amen. Nyemerera musomere mu Baroma igice cya 10 kugira ngo duse nka tubiganirira hamwe no tubirebe neza. Reka tubirebe. Abaroma igice cya 10. Baroma 10. Imirongo mike turi gusoma aho ngaho naho. Okay. Mbere yuko tuhasoma reka manze kugira ngo tugendane n'abatwumva. Igihari nuko ikintu mwene ndashaka kutubwira nuko Bibiliya iyo isomye page yose wafungura muri Bibiliya naho kera hari ukuntu umuntu yabaga afite ikibazo cyangwa se byago chance ukavuga uti okay ngiye gusoma Bibiliya ugahumiriza ugahita ngo page igeze hano ari yose amazina nawe byakwaye ibyo byari byiza cyane itombora nziza. Ihari nuko Bibiliya uhereye kuri page ya mbere ukageza ku ya nyuma ni inkuru y'umugabo witwa Kristo. Uvuga ngo page wasoma yose iyo uyisomye neza ubonamo ishusho ya Kristo. Amen. Biriya bavuze na Peter na Paulo yarabivuze mu Bakolosayi, yarababwira ngo biriya byari igicucu cy'ibyiza bizaza. Amen. Cyari igicucu. Donc isezerano rya kera ryari igicucu cy'ibyiza bizaza, ibyiza bizaza ari byo Kristo. Mu Baheburayo batubwira abakurambere bo kwizera bakatubwira yuko hari gakondo bari bategereje izava mu ijoro. Hari ingando bari bategereje izava mu ijoro ariyo. Rero nukugira ngo mbwira abantu ko donc iyi Bibiliya iyo uyisomye ukayisoma ushaka kumva Kristo yego kuryohera cyane. Kandi arimo ahantu hose mbere yuko nanahasoma gusa urambura neza ya Baroma igice cya 10. Yesu agaragara guhera ku itangiriro kandi n'iherezo. Niwe tangiriro niwe herezo ry'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Icyo urebye cyose cyangwa se ibyanditswe byose, nongere mbisubiremo, ibyanditswe byose guhera ku itangiriro igice cya mbere umurongo wa mbere bavuga Kristo. Hari ibintu bizwi bivuga ngo ni ukuri kuri kashe. Nkuko turimo turagerageza kureba ukuntu dutekereje scenario cyangwa se ukuntu byari bimeze kuri uwo munsi, ni nkuko bavuga ukuri kuri kashe cyangwa kuri inyuma kutavuzwe ariko umuntu ahita abona. Iyo usoma Bibiliya ubonamo Yesu uramubona. Yesu arimo ahantu hose Yesu arimo, kuko Yesu niwe ryari ibanze ryo kwizera. Yesu niwe banze ryo kwizera ubungubu kandi niwe uzahora nibaza ryo kwizera. Yesu niwe Imana yahisemo kugira ngo ashobore kuduhesha ibi byose. Kubaho ubuzima bw'umwuzuro wose w'Imana, kubaho tunezeza Imana biri muri Kristo Yesu. Amen. Soma Baroma igice cya 10 turebe nanone kandi ibintu byinshi cyane ariko reka oya niko bimeze. Reka nsoma Baroma igice cya 10. Haravuga ngo ndahera ku murongo wa mbere aravuga ngo bene data iby'umutima wanjye wifuza nibyo nsabira Abisirayeli ku Mana, nukugira ngo bakizwe. Ndabahamya yuko bafite ishyaka ry'Imana ariko ritava ku bwenge, kuko ubwo bari batazi gukiranuka kw'Imana uko ariko bagerageje kwihangira gukiranuka kwabo ubwabo, bituma basuzugura gukiranuka kw'Imana, kuko Kristo ariwe amategeko asohorerayo ho kandi niwe uhesha uwizera wese gukiranuka.
amen ushaka uburekeye kuko iki gice ubwacyo kirahagije ni igice cya 10 abantu bafata umwanya nanone babisome babyumve. Igice cya 10 umurongo wa baravuga ngo icyo mbifuriza ni iki ngiki nuko dukira. Haleluya. Ijambo ry'Imana ari riciye muri Paulo, riciye mu bandi bantu bose, biciye muri Yosefu twamaze gusoma mu gice cya 40 cy'itangiriro, ni icyifuzo cy'uko abantu bakira. Icyifuzo kiri ku bantu babeho kuko umuntu wese akeneye kubaho, ariko nta kintu na kimwe kitagira principe zo kubaho. Ni ikihe kintu gisabwa kugira ngo umuntu ashobore kubaho? Ese turi buze kurirayinga cyangwa turi buze kwishingikiriza ibyo dufite, cyangwa njye ndagomba guhitamo nanone kwishingikiriza ku muzabibu? Ni ikibazo umuntu agomba kwibaza buri munsi. Ni ukuri bisa nkaho ari ubwenge kuba ufite ibintu byose urekepe, ariko nanone ikibazo ni uko ibyo bintu byose ni ubusa. Ni ubusa kuko birakwicisha. Hari akabazo ntekereza ko abatwumva bashobora kwibaza, kuko urabona nk'aha muri iki gice tuvuze dusomye Abaroma 10, Paulo agaragaza ko donc hari ukwizera ugakiranuka. Noneho dusubiye inyuma kuri biriya badusobanuye by'umuhereza, yaba afite igikombe kiri empty, kirimo ubusa. Ibya ya ndirimbo ngo ntacyo nzanye mu ntoki kibasha kumva. Ego. Ariko yabonye umuzabibu. Uriya muzabibu ntabwo ari wowe, okay, dukurikije ibyo twasomye ntabwo ari wowe wawuteye, yarawubonye. Donc uraho arakamura. Rero hari abantu bavuga ati none se ntabwo yakoze umurimo wo gukamura bose. Yakoze umurimo wo gukamura. Noneho niba twizeye Kristo, eske nta yindi mirimo dusabwa gukora kugira ngo natwe tutazapfa? Donc kuko yabona umuzabibu ntawujyeho ngakamure. Ego. Urakoze cyane. Ikibazo ubajije kiranejeje kubera yuko mu buzima dukunze kubamo buri munsi. Ijambo ry'Imana ntabwo icyo kibazo ari wenyine ukibajije, uretse nanjye narakibazaga ndetse n'abandi barakibaza nk'uko n'abagenzi bacu badukurikiye babyibaza. Hari umunsi umwe mu buzima Yesu yari ariho, none ndabahereza verset biblique turi buze kurebaho. Ubutumwa bwiza bwa Yohana n'ubundi igice cya 6 umurongo 28 na 29. Babajije Yesu ngo dukore iki? Ngo dukore imirimo y'Imana. Actually bumvaga bashaka gukora imirimo myinshi cyane. Rero igisubizo kirimo aho ngaho. Buriya ikintu gishimishije nuko ibibazo dufite n'ukuri byose biri muri bisubizo byabyo biri muri Bibiliya. Yavuze ngo dukore iki? Ngo dukore imirimo y'Imana. Ni imirimo ntabwo shaka n'umurimo umwe kuko dufite imbaraga, dufite umuhati, turifuza gukorera neza Imana. Ariko nusoma mu 29 Yesu arababwira ati umurimo w'Imana ikeneye n'uyu nguyu. Umurimo ukenewe n'uyu ni ukwizera wayatumye. Ushobora kwibaza ngo ese kuki kwizera aricyo gifite ikintu gikomeye cyane? Nuko ukuzura kubumana cyangwa se igisubizo cyari gikwiriye kugira ngo gihaze Imana cyabonekewe muri Kristo. Imana ishimwe ko kiboneka muri Kristo. Yesu Kristo tubona hangaha, cyangwa se Yesu Kristo Bibiliya itubwira n'ijambo ryayo ritubwira buri munsi, n'uwo Imana yateguye kuva kera isi itararemwa kugira ngo azabashe kutubera igitambo gikwiriye rwose. Amen. Iryo jambo uvuze reka rishimangize irindi jambo byakozwe no mu gice cya 16. Ni byiza ko yego ni byiza kugira ngo tubyumve. Byakozwe no mu gice cya 16. Usomye uhereye nko ku murongo wa 20, ndahera ku murongo wa 20 ndavuga 29 na 30. Abantu bashobora kugenda bakasoma. Na Silas na Sila, Paulo na Sila bari bafunze. Noneho gereza irabasheke, iranyegenyezwa, imiryango irafungurwa. Noneho umuntu wari uharinze agira ubwoba, ahinda umushyitsi. Arangije noneho barabaza ati se yabonye ibyabaye, donc aba shocked. Noneho ku murongo wa 29 batubwira ngo atumira itabaza. Okay. Aturumbukira mu nzu, ahinda umushyitsi, yikubita imbere ya Paulo na Sila, maze arabasohokana, arababaza ati batware, nkwiriye gukora nte ngo nkire? Mwumve igisubizo bamuhaye. Nkwiriye gukora nte ngo nkire?
ku murongo wa 31 baramusubize bati izere umwami Yesu urakira ubwawe n'abo mu rugo rwawe. Donc kwizera. Amen. Intego cyangwa se intwaro ikenewe no kwizera gusa. Amen. Ntago intwaro ikenewe ari ukuzana imitsima mu bakoresheje terime ya ikomeye hari imitsima. Ikintu gikwiriye cyonyine ahangaha ni ukuza wizeye ugendera kuri Kristo gusa. So ikintu dukeneye kumenya ni Imana yifuza ko dukira, ariko uburyo yifuza ko dukira mu nubuhe. Irifuza ko dukira mu buryo bwo kwiringira Kristo byonyine. Amen. Nibwo buryo bwonyine Imana ashyizeho bushobora gutuma twinezeza, dukora ibiyinezeza. Kuko twaba turabivuga n'ubundi icyo kibazo nk'uko bakibajije abaro mu Yohana igice cya 6:29 babazaga ngo dukora iki, dukora imirimo n'imirimo dushaka. Nukuri ni byiza gukora, ni byiza, ariko ntago ibyo ngibyo ari byo biguhesha kunezeza Imana. Ntago ari byo bigushyira imbere y'Imana, kuko mu by'ukuri gukiranuka nk'uko Imana ibyifuza. Gukiranuka ari kumwe, ntabwo gukiranuka kuba gutandukanye. Ntabwo gukiranuka kwanjye kubaho nuko aho kubaho n'ukundi muntu kubaho. Gukiranuka ni kumwe gusa Imana ikeneye kubonerwa muri Kristo Yesu. Amen. Kugira ngo dushobore kunezeza umwami nuko tugomba kumuzanira ibintu biri exact. Niko bimeze. Iyi formule nta yindi rero ni ukurirayinga, ni ukwiringira Imana muri byose. Muri ibyo byose turimo turavuga kuri iyi nkuru y'umupapa, n'uyu mupapa katumuvuge ngo n'umupapa mu buzima bwawe buri munsi, n'umuntu wari yubashye ukuntu ari umuhereza w'ubwami, uko biri kurusha ari umuntu ukomeye, yari umuntu w'umunyakubahwa. Uyu nguyu yabuze ubuzima, umwe yabonye ubuzima, undi abura ubuzima kubera yuko hari principe batigeze bubahiriza. Umwe yari afite icyo yiringiye, undi ntacyo yiringiye, akeneye umukiza kugira ngo ashobore kumuhereza kubaho ubundi bushyashya. Haleluya. Dushimiye Imana yuko yashimye ko Kristo atubera umuzabibu w'ukuri. Nge nibaza ngo ndi gusoma iki gice n'amanzira navuga ngo ese mu by'ukuri kubera iki Yesu yavuze ngo ni umuzabibu w'ukuri? Kuki atavuze ngo ndi umwelayo w'ukuri? Kuko nabyo byari bihari. Icyo giti cyari gihari kandi nacyo cyagiye gikoreshwa ibikomeye. Kuki Imana itigeze ivuga ngo dufate urugero rundi rwa uruyuzi. Uruyuzi nubwo rwakoreshejwe ku nkuru ya Yona. Kuki itavuze ngo uruyuzi rw'ukuri? Kandi uruyuzi nubwo rwakoze umurimo ukomeye wo gutwikira Yona mu gihe yari ari ku musozi yihebye. Uko biri bivuga nabyo tuzabigana n'indi nkuru ishimishije yerekana Kristo n'urukundo rwe rwose rusabye rwuzuye. Kubera iki Yesu yavuze ngo umuzabibu w'ukuri? No kubera yuko nta kintu na kimwe mu isezerano rya kera cyabayeho kitigeze kigomba gusohorerwa muri Kristo Yesu. Yenda kugira ngo tuzane ibintu muri perspective, reka hari inkuru nasomye mu gitabo, ntabwo ndibukivuga icyo ari cyo. Nta kibazo. Impamvu nayo bikivuga nuko ari igitabo kiri gikompara ama religions abiri, so ntabwo nshaka kuzanamo intambara z'amadini. Yego harakoze. Nta dini yigeze ashinga, Kristo yashinze. Yego niko bimeze. Hari igitabo nasomye, noneho umuntu asobanura uburyo impamvu ki muri Kristo ariho tubonera gukiranuka. Impamvu ki muri Kristo tutari muri Kristo gukiranuka bidashoboka. Ubundi gukiranuka ni ukuvuga ngo tubishyize mu ntuza muri sanse y'isi tumenyereye, gukiranuka ni igihe uhagaze imbere y'umucamanza akakureba akavuga ati uyu muntu rero nta cyaha mubona. Righteous. You're not, you know, uyu muntu ni umuziranenge mu Kinyarwanda. Ni umuziranenge. Umuntu ni ukuvuga ngo Imana yacu ni Imana idacurwa kibera. Donc ntabwo igibera. Kandi muri kamere yayo harimo gukiranuka. Irakiranuka. Kandi ikunda ijana ku rindi. So umuntu yaracumuye. Yewe nawe tutari muri Kristo turi abanyabyaha kuko twaracumuye. Twashyikira ubwiza bwayo. Ibyo twarabivuze muri video yacu y'ubushize. Igihari n'iki nuko ngiye kwaneza urugero nasomye muri icyo gitabo ngo umugore muri US somewhere in the States
muri icyo gitabo ko babivuga ngo yaciye ahantu abona umupeti umwana uri homeless ari aho yishwe n'inzara cyane, ari mbese ageze kuri blink of death, like yari agiye gupfa haburaho gatoya, ari isaka asanga nta kintu afite, ariko arebye iruhande abonaho store, breaking into the store, yinjira muri store yiba umugati awuha wa mwana. Nyiri store aramubona ajya gutanga ikirego, umucamanza mukuru aravuga ati okay, well mu mategeko ya state yacu wa mugore we waribye, nubwo intention yari nziza ariko waribye, igihano cyo gutanga amadolari $15,000. Urubanza ruraciwe. Arangije guca urubanza, wa muntu ahagaze aho atsinzwe n'urubanza, atavuga ati ibyo $15,000 ndabigutangira, ahita abyishyura. So wa muntu wibye uhagaze aho ngaho kuko arangije kwishyura penalty, ntabwo akiri guilty, you know, ahagaze aho ngaho. Donc no kuvuga ngo hari umuntu umuciriye urubanza, arangije kumucira urubanza anamwishyurira umwenda. Yego. uko niko twagengejwe muri Kristo. Amen, amen. Kuki muri Kristo ariho tuzaganira ibintu byinshi cyane, harimo gukira muri Kristo, harimo ubuzima bwuzuye, harimo umunezero. Muri Kristo harimo kuruhuka. Kristo ni uburuhukiro bwacu, ariko ntabwo dushaka kumufata nk'uburuhukiro bwacu, ahubwo dushaka kumukoresha nk'igikoresho kiduhesha kuba successful mu mirimo yacu. niyo mpamvu bitugora kubyumva. Nagira ngo twumve iki kintu ari ugufata uburuhukiro, ikintu gufata amayane magambo impugi cyangwa se shitingi, tuvuge shitingi, tent ikwiriye kutwakira kugira ngo turuhukiremo, ahubwo twe tukayikoresha kugira ngo tubashe gutema ibiti, noneho tubuze kubakaho kubaka inzu yacu dushaka dukoresheje ya tent. Ubwayo ariko tukavaringa n'imvura yagwa, ariko nituramuka twubakishije ibiti gusa bidasakaye, nukuri uko byagenda uko ariko kose iribuze kutugeraho imvura nibwo iratunyagira. So kuriranga kuri Kristo, nkuko uyu muhereza w'ibwami watanga wino yamurirangije ndagagakira, akabasha kongera gusavinga umwami, akongera gusubizwa hejuru, umutwe we ugahabwa nanone ikindi cyubahiro yari akwiriye. Nicyo twifuza kubamo. Nibaza ko nta muntu n'umwe wifuza kuba mu buzima bwo kugira ngo avunike afite imitsi mitatu rwose mu nkangara eshatu ziza cyane ashyiriye umwami, narangiza ahembwe gucibwa umutwe. Rero kuriranga kuri Kristo, nkuko twamaze kubivuga, mpamvu tuvuga Kristo nuko nawe yabyivugiye akabihamya muri Yohana igice 15 ngo niwe muzabibu w'ukuri. Ndekurarikira abantu ngo bongere basome iki gice cyose bacyumve neza cya 15, bongere cy'ubutumwa bwiza bwa Yohana, kandi none basome n'inkuru yayo muri itangira igice cya 40, basome igice cyose. Ubugabyo biruze gutanga ubuzima, biruze gusobanurira neza, ndetse biruze gutanga neza umwuzuro wo kumenya yuko Yesu niwe wavugwaga mbere, Yesu niwe shingiro ryo kugira ngo tubashe gukira. Nifuriza umuntu wese urangaha utwumva ndetse n'abazatwumva bose yuko bakishingikiriza Yesu. Hari indirimbo dufite ngo mu gitabo cy'indirimbo, nkuko nabikubwiye mu ndirimbo yavuga ngo nutumbira Yesu uzasa nawe, numwiringira uzamera nkawe, nukomeza kumureba cyane. Warimo navuga umurimo mu kanya unyibutse irindi jambo ryo mu Baheburayo rivuga ngo mujye mwibuka Kristo. Kandi nanone avuga ngo murushaho kumenya Kristo, kandi hari ukumwiringira, hari ukumwumvira, ndetse no kurushaho kumumenya. Niwo murimo dukeneye gukora. Nitumara kumenya Kristo, turi buze kumera nk'abamuhereza y'ubwami, twongeye duhabwe icyubahiro imbere y'Imana. Ndagushimiye cyane kubwira ijambo duhaye, ndagushimiye kuba umwanya dufashe. Nimba nta yindi suje twivuga cyangwa nta kindi kibazo dufite, nibaza yuko twashimira Imana kubw'ibyo, ubundi tukararikira abantu ku kiganiro cy'ubutaha. Cyane rero yari ijambo ryiza cyane. Nifuza ko dukomeza kuko ngewe nari naryohewe cyane, nifuza ko dukomeza, ariko nkuko wabivuze iyi ni sije nini cyane tuzakomeza kuvuga kuko Kristo ni mugari. Paulo nawe yabwiye abantu, arababwira ngo arabararikira kwiga ndetse no guhishurirwa no kumenya neza uburebure n'ubugari bw'urukundo rwa Kristo, kuko rurenze uko abantu babwibwira. So tuzakomeza tubyige tubimenye, kuko nicyo
twahamagariwe ni nabwo buzima by the way amagambo amen muri Kristo araryoshye iyo tumumenya neza nubwo tumenya agaciro ke tumenye ko kumwiringira ariho hari ubuzima nabwo tunizererwa ko kumumaro wa Kristo nakundaga kwibaza buri munsi kandi nawe ushobora kubyibaza cyangwa n'abandi bantu bose ese Yesu avuze iki mu buzima bwanjye ese Yesu amaze iki mu buzima bwanjye kuko ubwabyo Yesu nibaza yuko atabaye ari ushobora kuba justifia ari ushoboye kubyikorera atabaye ari Yesu ushobora kubinkora nko ijambo ry'Imana nize rivuga wera mu ishuri ry'icyumweru nize nkiri mutoya kugeza n'ubu ngubu nkikiga n'abandi bashumba banje batandukanye nibaza yuko nta mpamvu rwose namwiringira ngomba gukora ngomba kubanza nagombye kwiyita ngewe riza kugira ngo niyite ngo wakurikiye Kristo rero namonye yuko inzira zose ducamo mu buzima bwa buri munsi inzira naciyemo zo gushaka konyiza cyangwa se n'izindi nzira niyishijwe nta kintu zigeze zingezaho usibye gusa agahinda ndetse no kubona ko ibintu bidashoboka hari indirimbo twize kakunda kuririmba ngo ubuzima ukuntu bwa buri munsi bumeze bw'isi ngo bugizwe no kurya ukabyuka ukarya ukambaruka ukagira gute ngo hanyuma yo gupfa nta kindi kintu uteganya ngo bigatuma abasigaye umutima wiheba lyrics ni amagambo akomeye kandi niko bimeze hari abantu bihebye benshi cyane kuko batazi umumaro wa Kristo mu buzima bwabo kandi barunsi bavuga ngo Yesu niko bimeze we Yesu rero tuvuga n'uyu nguyu no twifuza ko twiringira no twifuza kumenya itangiriro rye kugeza n'iherezo rye mu buzima bwacu iherezo rye nirihe no kutugeza ku Mana koko dutanze vino nzima yuzuye ifite naturalité ikiri nzima ikiri fresh atari bya biri tuvuga ngo kanaka ni ikigugu afite agakiza ka kera afite gakiza ni kamwe gahora ari gashyashya Yesu ahora atanga ubuzima bushyashya buhora ari buzima buhora ari bwa bundi Imana irebe ikavuga ngo ese hari umuntu mwiza nk'uyu nguyu nicyo twifuza nicyo twiringira iyi platform nibaza yuko igituma numva ko ngomba kwivugiraho kenshi cyangwa se kwifuza gusangiza n'abandi bantu ibyiringiro mfite kuri Kristo nuko dufite intego kugira ngo dushyikirize abantu Imana koko batunganijwe amen ni beza buzuye bafite amatabaza yaka neza bafite imitima itabacira urubanza itimenya ikibi ku bwa Kristo n'isezerano rye rishyashya amen ibi ni ibintu tuzakomeza kuvuganaho ariko wowe udukurikiye uyu mwanya don't forget to subscribe hit share kugira ngo usangize n'abandi bantu bose iyi platform kuko ibyiza byo ni byinshi kandi sinabwo ngo biri imbere kuko ubwiza bwo tuburimo ahubwo tuva mu byiza tujya kubona glory to glory mwakoze cyane rero Imana barinde nifuza na comments bashyize hasi commentaire turazikeneye twifuza kugira ngo tumenye uko byagenze uko mwafashijwe ikifuzo mufite n'ikibazo mufite byaba byiza kuruta tubiganiriye kuko ntago dushaka ko nkuko nabitangiye bivuga ntago dushaka guhatiriza abantu nka hari ugupreaching ibintu no kwigishanya no guhugurana niko ijambo rivuga ku bana kwacu kwiza turahugurana nicyo twifuza murakoze cyane Norbert urakoze kuba mpaye umwanya kubana nawe munsi a pleasure amen